wakoze nasubwa ako ntukagire urasubura no wowe mu gufasha gufasha muri ibi oya uri nasubira no ushaka kari nyinshi muri iyo byinshi se no wowe wambwira nibura zaza buri se zaza zizaza buri zingizi zizaza buri zingahe zaza buri zo ni nyinshi zaburi zo ni nyinshi Ngani yeza uri rengi gufasha. Oya muri iri shuri buriya abantu bitonda. Hano bandi bose bari gusara basara birukanka wowe wicaye ngo muri bizabiri. Tuba tugomba gusoma Bibiliya rero. Ntabwo nta iminsi igeze. Aragisiri kugenda igana hafi. Nitega muri Bibiliya se ngo byose ndigana hafi. Cyane. Yamba bikomeye. Ibiki bikomeye. Ibiki bikomeye. Oya nyine igana hafi nyine siri kugenda se. Ahubwo mbwira muwe murongo gufasha ndebe kari gusoma mate ma inde uriya mwana ari kwiga mate kandi nyigisha usikuru uri amazi iminsi ushaka ma kugira utambwiye umurongo gufasha nanjye ndebe ko wagira icyo ufasha umurongo se wenda ukubwira kamanze nige mate nyamara wa musore wakwihana nyamara isi biragenda igana ahantu bikomeye cyane nanjye ndashaka kwiga mate urabona washobora koko natayishobora ibere ibintu bikunda neza ngo ari byo duhera ubu nawe murembe ngo za x y biki biriya rero mbyumva ko urebye nanakuremera kabisa nkabigusobanurira n'ubundi sinaremeye bake harya akazina kawe ngo ni pigi ufite akazina keza ko nawe uba wakabije koko oya ntabwo urumva ko akazina atari keza aha sinjya mbimenya buriya niwe y'abarwayi ikibazo kirimo x wenda urugero nka 2x plus wenda 4x ubwo igisubizo kiba kingana na 6x ubibona bigeze biga imibare kuba yego rata ni ibingibi byananira noneho rero hano baguhaye x gutya bashyiraho umubare bakagabanya wenda tuvuge kabiri ubwo rero hano imibare ihinduka rimwe ihebuje kubivana na gatatu x igabanya ku kabiri Gitifu w'akagari k'umurenge. Yego. Yes, hello. Yego. Mwaramutse? Mwaramutse neza. Ni Dimasa wa Conventional School tuvugana. Yego niwe. Okay. Twamenyeshaga ko iyo kuzakora inspection mu kigo cyacu. Inspection. Yes. Right now? Yes. Ni ubuyobozi bw'umurenge? Yes. Okay, nta kibazo. Okay, nta kibazo. Sawa, murakoze cyane. Murakoze. Yego. Inspection. Singira ngo dose ku bana dutumbuye ngira ngo ko ntacyo duhora twiteguye nta kibazo. Hello. Yes, hello. Yego, mwaramutse neza. Mwaramutse neza dose. None ahangaha rero tugize gahunda yihutirwa executive amaze kumamagara bagiye kuza gukora inspection
wambwirira yes wambwirira abayobozi bose, animateri, animatrice, abayobozi bose na disciplinaire mwese mukaza tugakora meeting before he come. Okay, just kamba turire tugakugezaho mu kanya gatoya. Ya mu minota yo rwose itarenze 2 kuko turabikora mu minota 5 dukora meeting hanyuma tureko bigenda. Good, mukusanye mugire vuba. Okay, urakoze. Ese nababwiye ngo baze ntago bari kuza niko mwaramutse neza. Nanavuganye na Dose ariko ndabona iminota iri kugenda yihuta kandi nabwiye ko dufite inspection. Dose amashuri meze neza? Naciyemo rwose nta kibazo. Okay, animateur, amasuku na animatrice bimeze neza? Discipline ni sawa? Okay, sinzi niba uko mwabiteguye. Gusa hari amashuri nyine ari yakunda kutugora. Ndumva ngewe nshaka kubanza nkajya muri rya shuri ryananiranye noneho n'abangaba bagakomeza bareba ibindi bikorwa nk'ibijyanye n'ibijyanye no kwirinda covid bakareba niba bihuye. Nibyo reka njye kureba Salimu ndeko ayashyiramo amazi agashyiraho n'isabune kaza kujya ariko ubundi yaduteguza agasinzi impamvu adufunguje. Mu bakobwa nta kibazo? Bimeze neza. Okay, tugende nta gutinda. Nyaruka tugenda. Mate akazi rwose. Ubu mukanya bagiye kuhagera. Mate ducyana. inspection y'umusitakizwa nandi ko nanjye byanshanze ubundi ntuze uriya muyobozi yajyaga aza yaduteguje ariko reba tubwiye buri minota 2 ubusa urabona ko biri buza koro. Nanjye mvuye kure uriya nko kuri gate nikatugikora n'iriya class yanangiye ko twakemuraho. noneho reka ajye muri class ya mbere kugira abanyeshuri. Nanjye kandi baba bari kujabaza hanze ndubwire ibintu. Akundi bura wasanga hari impamvu yayo. Good morning class. Good morning. So kuna mwarimu wa ambara agapfukamunwa neza ariko ntabwo muzi ko mugomba gukomeza gukurikiza amabwiriza tuba twarabahaye. Niyo mu kimwe washyizemo we nta mwarimu mufite byagenze bite? Dose tucabe uri bari kutwigisha ariko bararwaye. Mwarimu wanyu ararwaye kuko ndabizi ariko mu minsi mike yaraba yagarutse yakize nta kibazo. Hanyuma rero noneho dufite abashyitsi sibyo mu making sure yuko mwashyizemo intera mukurikiza amabwiriza mwambara udupfukamunwa neza kandi ndabona na karasi yanyu ntabwo imeze neza. Utwo dupapuro mudutoragure mwe muri kiriya ku buryo abashyitsi baza niba ducishamo ijisho sibyo? Okay, perfect. Sabo ngaho mukomeze muzikorere neza sibyo? Good. Morning class. Morning teacher. Keep your notebooks in the desk. Hurry up. Sit down. Fill the board.
yewe kandi muri bizaza kugura amakaramu umwana so kujya gushaka kandi ko wayibona uceceke so kujya kugura amakaramu ngira vuba no kugira usohoke gusa ntabwo ari byiza nindamuka nkufashe ukopera ndakwaka urupapuro usohoke hanze mugire vuba kandi mutangire gira vuba gira vuba ibibazo natanze ndabizi ndabasaba gusubiza gusa kandi nabwiye yuko umuntu wongera kuvuga ari busohoke nta tolerance Sobanura icyo kibazo cya gatatu njyewe ntabwo turi kucyumva. ntabwo ari umwanya wo gusobanura bro mani wankupisha kuko mawe usubije ni kubona ko nzabonera no ari byiza sibwa kwihanganya imana so suta uzabyicuza uzakora iki uzabibona ntabwo ari byiza usimba n'abasubije urabona nta nisibazo gusa oya murisubiraho kandi tolerance nkwaye ni ukwinjira hanyuma urampe abandi bampa impapuro nawe urahita uzimagira vuba vuba turakoze cyane sawa nibyo babiri umeze n'akayi mama ndimo ndakina nawe iyo ndigisha mukajya wica ariko nta bisobanuro nkeneye nta bisobanuro naza nandika urupapuro rwawe abandi mwese namwe mumpeze ubwo wasanga ubundi igihe cyose nabahereye iyi kwisi mezi ubundi usigaye atambaye urupapuro azabikosora narangije igihe guhera arangije Bamutanze amasinamu uwo nguraho izina rye ubwo ngubwo ubwo ndabijyana muri puberi nta kibazo Ushobora kuba warigishaga muri mwirirwa kandi mwakoze gukora kuri izi nawe utaha murabona ukuntu mwandikisha kwaba rero bicaye
impamvu abanyeshuri bari gusoma amakuru baduye batateguje ariko ntabwo bisobanuye ambara agapfukamunwa neza mujye kusa abantu b'inkumi n'abasore namwe mwaje mugasakuza ushinzwe aritegura babahaye kwizi mutiteguye se undi muntu bakaba mubire namwe Agapapuro nkabona zeru koko akasha nawe ntugakabye siko bagigiye ibintu ese ko numva ufata nk'aho ari njye wakopiye gusa kandi nawe ikayi wariyagamo umva heza wa nangezeyo sinayimwishimiye ako wagiye urekuza ikiriya nyirabukara itatubabarira ko izaduha zeru ikanadusibiza shaka noneho sinzi ko tuzanyemuka kuyumva nyatari ese noneho tuzabigenza gute gusa ubutaha ni uguhindura sitayile yo gukopera kuko ubu ngubu yadufashe kandi yazaduherana tugasibira umva ahubwo ako kantu ni umuti wawe cyane n'ubusanzwe rero kwiga biba byaratujabuka ariko nyine ntani gukopera rero umuti wese ubundi hari ibyo tuba tuzi ariko tuba tugomba no kwibutsa kwanza n'ubwo gukopera tuba turi kwibutsa ariko aradufasha araduha zeru ariko ntacyo bitwaye se zeru hari ubwo izatwimurira zeru ntabwo izatwimura n'ubundi dufite amanota muri kwezi turayafite njye gusa mfite ubwoba bwinshi cyane ariko se shenge ni sawa none kuri ko examen wayishishije ese wari ubizi kari kose ariko karaga ku izina birenze ya mugore ndamwanga ese shaka mwanga ko icyakuzanye ari ukwiga ndagoye ko icyanzanye ari ukwiga nazanywe na moto hano gaze ntabwo naje nje kwiga gutyo kugeza ubu njyewe banshanyiriza se namwe mugiye kwiga cyanzanye ni moto hano nta kindi nisuje tuzana uje gukora iki kurangiza umuhango nyine noneho wiga kubera ababyeyi ya urebye nyine nuko bimeze nasoshe nzajya nyine unyigishe nzagiza mu rugo unyigishe nta kibazo ni ukuri none se so ndi kwazi yo uri kwa gatandatu tuzaza shana kuri ntabwo mbizi sinzi pe ako shabesti ukuntu mama yabwiye uncle wanjye agiye gushaka undi mukozi nkabyanga wazaje so ndaza mani nurenze iki cyumweru kuwa gatandatu bazashaka undi mukozi oya pe oya ntubyemere abambwira ngo nkora ngiye nyine ngo ntabwo ari umwanya wo kwiga yego nta muda kwiga ariko nyine kuza nyine oya ntubyemere nzaza noneho shabesti uzaza ntumbeshye ni ukuri nzaza nta kibazo noneho dore ahantu heza ho kukarengera wa kintu reba ahantu karenze wagaruka hano hari umuntu wagusafuriye uzi ko mbese mbona ko ejo hano hantu nakarenga mani umuntu akikomereza ahubwo ikindi hano hantu naho urabona ko hameze ko ariko hari umuntu yahatarukira ntabwo ahubwo we wakinwe mbere yuko ugira n'iki banza ubwe ubundi cyane ejo nagufashe n'iki byagenze gute ahubwo wakinwe wowe mbwira n'iki banza umbwire njye mbanza nsobanukirwe ejo naherutse ngukubita icyaha sibyo cyaduhaye nikirirekura ndabizi mbwira ubundi byagenze gute wakinjiriye gute cyawabyure yewe namurukanye na mitoma sinimukoze imitoma ibintu yahise ambwira ngo tuba twigire muri Luka muri za Mariko ibintu nk'ibyo uzi ko utazi kwinjirira icyana mani icyana uhita ukimanuka mani n'ikeneye mani kumva se kubera ko wenda tuvuge ko ari umukristo abakristo tumaze kwinjira ni benshi n'imiti kandi tukayikora ariko wowe ahubwo se wowe ase ko mbere utari idage mani tukigira n'iki wabyore wa Munyarwanda ahubwo se wowe cyane uri kwaganya mu cyaka namba yaraziguhaye kiriya cyana cyaranereye kiriya cyana cyankoreye amabara mu buzima bwanjye ubundi muri iki kigo nicyo cyana cyanyeretse ko kimenyereye nta mwana ubundi ujya umenyera muri iki kigo anyime namba
ariko nari nakuye kuri mvuga atari rero wanesha uzi I won't give up bro courage ntabwo nshaka kuzongera kumenyerwa n'uru resi sibyo ubu ngubu urabona mba nibayiye ninjira wa kigo nimerewe neza niyo mpamvu mba ngusohoye tubivuganeho hanze ntabwo mba nshaka ko ikigo nyine ari aba babimenya ko umuntu aba yibagiye neza ahubwo dusubire warase tica harya dusize atarazi mani iriya somo ngiye cyakugere ku muzungu wanjye n'iki urumva n'ubu ngubu ntakakarenze tu ariko nyine tugomba kukiga mani nkareba ko ameneramo suzi ko si yameneyemo tuhita twirasa n'iki mani tugende n'ubundi tugende ryige nitumara kuvuga ndetse n'anisohokera neza muraho ni karibu nyakubahwa muyobozi yego murakoze ya ikigo ni iki urabona mwubahirije amasaha rwose twayubahirije birari neza hano rero ndabona ari neza nkakaraba burya tubahiriza ndabona ibintu bimeze neza amazi ibintu byose bimeze neza iyi ni sisiteme nziza ibintu ni neza kabisa ubwo mperuka ahangaha hari ibyo twari twabasabye twumvikanye bose ndabona mwarabyubahirije ibintu byose ni neza kandagira uko zihagije z'abanyeshuri urabona ikigo cyose hano hameze neza jaride imeze neza murakoze cyane rwose buriya kino kigo turi muri bamwe bagerageza kubahiriza nibura amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima ndetse na minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu nibwo muhora mubidusaba kandi nawe se muyobozi amategeko rwose turayubahiriza urabona ko ibintu byose bimeze neza twagerageje kubyubahiriza rwose nta kibazo ibi ngibyo rwose ntacyo bitwaye ukinjira ukabona ubwiza burimo hano nko kuzenguruka ahantu hose terasi niba ihagije kugira ngo ubone ibiciro n'amashuri ameze neza nta kibazo mbega ibintu ubona ko ni ibyo twagombaga kubereka nyine iby'ingenzi mwabibonye ibintu ni sawa hari n'ikindi mwatubwira reka twareba ku bwiherero ko hameze naho ubundi tugakomeza nta kibazo ni hano hepfo hano hari akajaride keza kameze neza ariko ndabona byose rwose ibi ni ndeba hano umunyeshuri